amakuru niyo meya yahagaritswe mu nshingano ze n'inama njyanama mu nteko yayo yateranyije ijoro ryakeye. Ni Dr. Ignace Kabano ari nawe ukuriye inama njyanama y'akarere ka Rubavu, aha twaganiraga nyuma y'umwanya mutoya bavuye mu nama njyanama y'akarere yafatiwemo icyemezo cyo kwirukana Meya Ildefonse Kambogo ku buyobozi bw'akarere ka Rubavu. Dr. Ignace aravuga ko mu bihe bitandukanye bwa Ildefonse Kambogo yaranzwe no kunyuranya n'inshingano ze, aho ngo yakoraga binyuranije no gukorera abaturage, nyamara zari izo nshingano yari yahawe mu karere ka Rubavu. Ubwo rero nyuma y'igihe kirekire urwego rw'inama njyanama ubushishozi rujya inama rukebura rugarura rwari rugeze aho rubona ko adashoboye guhagarara mu nshingano ze no gukemura ibibazo by'abaturage nk'uko bikwiriye. Mu kiganiro kirambuye nagiranye na perezida wa njyanama y'akarere ka Rubavu, twashaka kumenya koko uko kunyuranya aho gushingiye, impamvu kwisubiyemo kenshi ntibafata icyemezo hakiri kare. Twanabajije kandi nka njyanama itora ikanarambagiza impamvu umuyobozi njyanama ivuga gutya yabanyuze muri humye, ariko adusubiza ko umutoza ushyize umukinnyi mu kibuga nubwo bamwizeye ariko ataba yizeye neza noneho ku mukino agiye kwinjiramo amashoti n'amakosa yakorera mu kibuga. Amakuru niyo meya yahagaritswe mu nshingano ze n'inama njyanama mu nteko yayo yateranyije ijoro ryakeye. Kubera iki se mu muhagaritse Dr.? Yewe, inama njyanama burya n'urwego ruhagarariye abaturage mu karere. Ubwo rero nyuma igihe kirekire urwego rw'inama njyanama ubushishozi rujya inama rukebura rugarura rwari rugeze aho rubona ko adashoboye guhagarara mu nshingano ze no gukemura ibibazo by'abaturage nk'uko bikwiriye. Kuva duva nta myaka itatu yari amaze, ariko muti mu gihe mwagendaga mukebura mugarura, hari ingero wenda za zifatika z'ingero runaka mubona yagiye akora ibinyuranije no gukorera abaturage se nkangira nama? Zirahari muraza kuzibona. Urabona icyemezo nibwo kigifatwa. Yego. Inama navuga ko tuyivuyemo rwose mu mwanya mutoya. Ariko turasohora itangazo rigaragaza nyine ibice by'ingenzi byaho yagize feria. Ubwo mwabyihanganira mukaza kubibona muri iryo tangazo, kuko hari n'ibindi biri bigomba gukorwa kugira ngo icyo cyemezo ishyirwa ahagaragara. Bivuze ko hashobora no kuzamo iperereza rero muri bimwe mu byo mwita failures? Oya, nta perereza. Aperereza ntabwo inteko y'abajyanama yafata icyemezo ihuse. Amakuru aba ahari ahagije. None se Dr. Ignace, kubera iki mumweguje nyuma y'ibiza? Umuntu yavuga ngo mu bihe akarere kari katari mu bihe byiza. Buriya inshingano zibaho mu bihe bisanzwe n'ibihe bidasanzwe. Ubwo rero uramutse unaniwe mu bihe bisanzwe, ntabwo mu bihe bidasanzwe waba uri bushobore. Hari nka kese yigeze muri Rutsiro, aho hari abaturage bari batuye mu manegeka, hatangwa raporo zivuga ko bakuwe mu manegeka, wenda ntabwo ari mu karere ke n'ibindi. Ibi byaba bifite aho bihuriye n'ibi biza bibaye n'izi ngendo z'abayobozi baje gufata abantu b'i Rubavu mu mugongo, mu majyaruguru na Rubavu muri rusange? Hari aho byaba bihuriye n'intege nkeya zise zigaragara? Nari mvuze ngo ibihe
intege nke cyangwa intege zitari nkeya mu leadership cyangwa ku muntu uri mu nshingano zigaragara mu bihe bisanzwe n'ibidasanzwe yego zigaragara mu bihe by'ibiza n'ibihe bitari by'ibiza yego ubwo rero nta wavuga ko ari ibihe by'ibiza gusa kubera ko igihugu cyangwa urwego runaka ntabwo rwafata icyemezo ruhereye ku kintu kimwe ahubwo haba hagaragara ko hagiye haba intege nke mu bihe byinshi mu bihe birenze icyo kimwe ariko Dr. Nyasi niba mbizi neza njyanama n'ubundi niyo igira uruhare mu kwemeza meya wa karere mu kumutora nawe ni umujyanama nawe aba ari umujyanama yego aba ari umujyanama ariko ari we kimwe n'undi mujyanama wese umuntu wese wateshuka ku nshingano zo gukemura ibibazo by'abaturage nk'uko bikwiriye no mu cyerekezo cy'igihugu byanze bikunze areguzwa kuko abanyarwanda ni benshi bafite ubushobozi bwo gukorera igihugu no gukorera abandi banyarwanda yego ariko icyo nongeye kubaza ntabwo ari ikibazo kiri muri local governance no muri central governance naho ikibazo kibonekamo ukabona abantu bajya kuvetinga umukozi nyuma y'umwaka umwe amezi tujya tubibona kuri zino mpapuro z'umuhondo umuntu bakamweguza ngo ntashoboye mwebwe nka njyanama kuki mwicara mugasuzuma mwahawe umwanya uhagije mugakora itora ariko nyuma y'igihe kikiri gitoya nk'iki ngiki Meya Ildefonse Kambogo yari amaze mukavuga ngo mwasanze adashoboye hajya agiye akora ibinyuranije n'ibiri mu nyungu z'abaturage ubundi mwa mwarambagije mute yewe wa mugabo uriya koci yashyize umukinnyi mu kibuga amushyiramo amwizeye yego yamushyizemo amwizeye rero amakuru atangwa n'abakurikiranaga bya buri munsi imikorere ya Bwana Ildefonse Kambogo ndetse n'uburyo yageze mu nshingano bo baravuga ko yegushwe nyuma y'imyaka hafi ibiri muri manda y'imyaka itanu yashyizwe ku butegetsi mu buremere bw'ukuboko kwa Gatabazi Jean Marie Vianney uyu nguyu yahoze ari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu waje gukurwa kuri uyu mwanya ku mpamvu zitasobanuwe agasimbuzwa Bwana Musabyimana Jean Claude uriho ubu ngubu gusa mu bihe bitandukanye Bwana Gatabazi Jean Marie Vianney yagiye avugwa mu bindi bibazo birimo gukoresha ububasha ahabwa mu nshingano ze nko mu rubanza rwa Bamporiki Edouard kuri ubu ngubu ufungiye muri gereza ya Mageragere ku cyaha cyo kwaka no kwakira ruswa umunyemari Gatera urundi rugero rwo gukoresha ububasha Bwana Jean Marie Vianney Gatabazi yavuzwemo naho yakoranye n'umugore wahoze muri njyanama y'akarere ka Rulindo nawe waje kuyirukanwamo bakoranye mu gushyira umwana w'uyu mugore mu mwanya w'ishuri ibintu byari binyuranije n'inshingano za ministre Gatabazi kuri icyo gihe bivugwa ko imbarutso yo kweguza Meya Kambogo hari ku wa kane w'iki cyumweru ubwo abaturutse imihanda y'igihugu itandukanye bose berekezaga mu bice by'amajyaruguru n'uburengerazuba by'umwihariko mu karere ka Rubavu mu murenge wa Rugerero gushyingura abahitanywe n'ibiza byahitanye abarenga 130 mu mvura imaze iminsi igwa Bwana Kambogo ngo yagaragaje amakosa adasanzwe bamwe bise ubushinyaguzi ku miryango ya buriya babo muri ibi biza abapfuye bashyinguwe bishya na bishya ab'imiryango y'ababuza babo badahawe umwanya wo gusezera ku bantu babo byatewe n'igitutu Meya Ildefonse Kambogo yashyirwagaho kiri kuva ku buyobozi bw'intara y'uburengerazuba bitewe n'uko ngo bababwiraga ngo mugire vuba dore abaturutse i Kigali baraje byatumye hakorwa amakosa akomeye aho bagiye bafata imirambo igashyirwa mu masereke yatandukanye nyamara hejuru ku byapa n'amafoto asanzwe aranga bitabye Imana bakandikaho amazina n'amafoto binyuranye n'umurambo urimo imbere bivugwa ko abayobozi b'uturere basuzuguye abaturage bari bari mu gahinda ko gutakaza ababo kubw'igitutu bari bari gushyirwaho kivuye ku ntara maze babikora huti huti mu nyungu zo kugira ngo abatabaye babone ko byihuta kandi bataye kare nyamara b'imiryango yabuze ababo bari bakeneye umwanya wo gusezera ku babo ari nabyo bitakozwe amakuru avuga ko ikosa rikomeye ryagaragariye ku irimbi rya Rugerero ubwo abari barimo ministre w'intebe bari bagiye kuri iri irimbi gutabara ab'imiryango ya nyakwigendera bari kururutsa umurambo mu mva umwe mu babyeyi wari wabuze ababo yikubise hasi mu ijwi rirenga maze aravuga ngo ntabwo mwashyingurira umwana ntamusezeye
byatumye minisitiri w'intebe n'abandi bategetsi bakomeye bari baraho ngaho babyitondera, maze babaza ubuyobozi bw'akarere niba kuko butatanze umwanya uhagije kugira ngo ababuze ababo babasezereho, cyane ko uyu nguyu ari umwanya witonderwa mu mihango yo gushyingura ku babuze ababo. Minisitiri w'intebe yabaye nk'utunguwe kuba abaturage bamusubije ku mwanya batawuhawe ngo basezere ku bantu babo, bahita bafungura isanduku yarimo umurambo bari bagiye kururuta. Amafoto yagaragazaga ko witabye Imana yari umwana wo mu kigero cy'imyaka 18, ariko ngo bayifunguye basanze harimo umurambo w'umukecuru ku mazina anyuranye. Byatumye bafungura andi masanduku yose yari aho ngaho y'imirambo bari bagiye gushyingura, maze basangamo amasanduku abiri agaragaza imirambo inyuranye ku mafoto n'amazina anyuranye. Bwana Olivier Rwamukwaya ni umunyamakuru ukorera muri aka karere, aragaruka kuri amwe muri aya makosa yavuzwe kuri Meya Ildefonse. Muri make ubundi ibintu byapfuye byitwa yuko yazanywe na Minisitiri Gatabazi. Akorera mu nyungu za Gatabazi. Muri make nicyo kimurangije. Ariko byabastinze kuwa kane, ubwo bundi bwo bwari buntu bworoheje nta kibazo. Byabastinze kuwa undi mu gushyingura bari abantu bo mu myuzure. Bagiye gushyingura basanga amazina umuntu akaba ari kuri serikeye, wenda nka gutya afite ifoto n'umusaraba byanditse, wenda Nsanzabandora Edouard muri serikeye arimo Mukashyaka Devota. Urabyumva? Ntabwo byari bizwi rero, byamenyekanye ubu, byahere kure hopitali bagiye kuri morgue bagiye gufata basuzugura abakozi b'akarere, basuzugura imiryango, ariko ku gitutu cya gitifu w'intara afite wasiwasi wa Maria Florence ati mugire vuba baraje bavuye i Kigali bakoresha ubututi, birangira bakugendeye ku rutonde badahaye umwanya imiryango ngo ibane isezerano no kubabo. Bageze mu rugerero Premier yagize bagiye gushyingura umugore agwa hasi, ati ntabwo mushyingura umwana wanjye, ni umukecuru uravuga ngo ntabwo mushyingura umwana wanjye ntarebi ntamusezezeho. Bwa nyuma polisi iti meya ntabwo mwabahaye umwanya wo kugira wo gusezera ati PS intara yadushyizeho yatubwiye ngo twihutishe vuba vuba. Ibyo bibaho kubizi wowe ari wowe mu muryango wa kumenya ko bibaho, bahita apfunda rondora barebyemo, urumva yari aje kureba umwana w'umuhungu w'imyaka 18 bafunga nsanga ari umukecuru. Barebye ahandi basanga yari hari umugabo harimo umugore, ahaga umukore w'umukobwa harimo umuhungu, nuko byahinduye gutya batabasasebera aho ngaho imbere. Naye n'uramutswe akarere iyo gahembwe gatsinze ni ubibazo, ariko ako kanya kazoresa avuga ati meya sinzi ntacyo navuga, ariko ubu nakabaye ngiye yanjye i Kigali wagiye imbere yanjye nguko ukuntu filime yagenze. None se uretse ibyo ngibyo ibiri mu nyungu za Gatabazi, se yacakiraga komisiyo ze yakoresheje imbaraga zose ngo yimure gitifu w'akarere, bityo yizaniye gitifu yibuze batangira gufata udusoko nyine muri kampani za serenoriyo Gatabazi bashyiramo na kampani ikaba yanditse nko ku mukozi we mu rugo, hanyuma igatsindira nk'isoko niyo ariko bagomba kuzana gitifu zabafasha kugira ngo babigire. Urumva? Yego. Birangije gitifu arabananira kugenda amushyira abananira, ubajemo ikibazo hagati y'igitifu na Kambogo, ariyo byavuyemo tujya mu rugendo shuri Kayonza. Meya Senge arasengera icupa gitifu yanga kuzishyura, ari gusengera na meya mu rwego rw'akarere tubaba tubiziranyeho. Ubwo nimba afite amafaranga menshi ahembwa menshi, ubwo isengere ku giti cyiwe rwose nk'uko umugabo wese ashobora gusengera mu kabasha. Ati ntayo nakwishyura rero, ati kuko ari wowe tubona uza kubyishyura, ati ntabwo umugabo asengera ngo ndaze kwishyura mu kabasha. Nguko byarangiye rero iyo saga nayo urumva rero na gito 400. Iyo nayo ni ibikorera ko uwo kwanza na visi meya ndetse n'ubudusigisha ugiye nayo ngiye kujya kwibuka akajyaho umukwikwi nawe yari yatumiwe meya ntiyajyayo, bituma yirukana babyigira kuri gitifu w'umurenge abaribo bakajorite w'ibyo bintu. Yego.
ejo yarafunguye mu gitifu nako ese nabo yigeze afunga wa mugore baramumanuye ese baramumanuye ari muri gereza n'umugabo wese amusangaye yo umugabo wese yagiye kuyihekeza ni umugabo wewe yagiye kuyihekeza buri ya jona tarikoze ko sarije bakurikirana cyane bakareba ibintu bakoze kuko basaba nta munyarwanda akora ikintu nk'icyo bakurikirana mu muryango wawe bakareba ibibazo ushobora kuba birimo ushobora gutera nk'ibyo aje kurya n'abasanga umugabo we kumbe nawe atanga amafaranga yari kuri bariyeri bivugwa ko hambere Meya Kamboga akiri ku buyobozi Gatabazi yigeze gushaka guhindura executive w'akarere ari nawe ushinzwe amasoko kubera ko wari uriho atamenyaga kwita ku nyungu za Gatabazi wari waramuragije imitangire y'ayo masoko maze ngageze yatangira kubikora binyuranije n'uko yari yarabivuganye na Gatabazi icyo gihe ngo Gatabazi yashatse kumuhindura maze bisiga umwuka mubi hagati ya executive bashakaga gukura ku kazi kuko njyanama itabyemeye ahubwo gitifu asigarana mu makimbirane na Meya urugero rufatika ni inkuru zavuzwe mu itangazamakuru ubwo executive w'akarere yangaga kwishyura facture y'inzoga bivuga ko Meya Ildefonse Kambogo yasengereye abayobozi bari bari kumwe bakarere ubwo bajyaga mu rugendo rushuri mu karere ka Kayonza facture yari y'ibihumbi 400 maze executive avuga ko iyo facture itava ku mafaranga y'akarere kubera ko bitari biri mu nyungu z'akazi byaje kugaragara mu bitangazamakuru bamwe mu banyamakuru ndetse n'ibitangazamakuru bikorera mu karere ka Rubavu baragaragaza ko Ildefonse Kambogo atabaye inshuti nziza y'aba banyamakuru bakorera hariya ikinyamakuru Ijambo kigaragaza urugero rwawo Ildefonse Kambogo we yaraherutse gukura abanyamakuru mu modoka ye bari bamusabye lifti ubwo ministri w'intebe yitabiraga umuhango wo gushyingura mu cyubahiro abaturage bishwe n'ibiza by'imvura yari yaguye mu ijoro ryo kuri uyu wa gatatu rishyira ku wa kane Gicurasi 2023 igahitana barenga 130 mu gihugu cyose harimo abo mu karere ka Rubavu aba banyamakuru bari barimo witwa Magarambe Theodori ukurikije iyi nkuru ya Ijambo ukorera Radio Isano ndetse n'ibindi bitangazamakuru nk'uwitwa Maisha Patrick ukorera BTN aho ngo basuwe mu modoka ubwo bamusabaga kubafasha kugera aho ministri w'intebe Dr. Edouard Ngirente ari maze akabyanga gusa iyi nkuru bamwe mu bagisesengura bagaragaza ko uru rugero rudahagije kugira ngo rugaragaze imikoranire mibi ya Ildefonse Kambogo kuko mu nshingano ze hatarimo gutwara abanyamakuru ibindi mu byaketswe byashoboraga gutuma yegura harimo uburyo abaturage bagizweho ingaruka n'ibiza bamaze hafi iminsi ibiri nta byo kurya baragezwaho kuva bava mu byabo kugeza bagera aho bacumbikiwe mu mahema mu murenge wa Rugerero bigaragaza ko Ildefonse Kambogo atakurikiranye neza gahunda y'abatakarije ababo muri ibi biza kugeza amagingo n'ubu ndetse hakaba hari abataraboneka Ildefonse Kambogo yakunze kugaragara mu bibazo byo gusengera abaturage cyane biganje n'abatishoboye babaga bubatse nta byangombwa mu gihe ariko kandi izina rya Ildefonse Kambogo ryongera kugaragara mu kibazo cy'idindira ry'isoko rikubakwa mu mujyi wa Gisenyi ryadindiye rikaba rikomeje kubakwa ndetse rikaba rino kubakwa nta byangombwa ni isoko rya kijyambere ikinyamakuru Ijambo kandi kigaragaza ko Ildefonse Kambogo atashoboye kugendera ku muvuduko w'iterambere ry'akarere ka Rubavu nk'umujyi wunganira Kigali cyane ko inzu n'amagorofa biri muri uyu mujyi bikomeza kuzamurwa ariko hatitaye ku miterere y'agace ibyagaragajwe n'impuguke nk'agace gakunze kwibasirwa n'imitingito n'akarere bugice ugasanga inzu yuzuye nyamara wakurikirana ibitangira ibyangombwa bikaba bidasobanutse aho mu bihe bitandukanye hagiye hanumvikana impaka z'abaturage bavuga ko basenyerwa amazu yabo kubera kubatswe nta byangombwa ariko kandi n'ibyo byangombwa ntiboroherezwe kubihabwa gusa kuri uyu wa gatanu Gicurasi twabashije kuvugana na Meya akiri mu nshingano twamubazaga ibiri gukorwa mu gutabara abaturage maze adushimangirira ko mbere na mbere bari kwita ku buzima bwabo no kubaramira mu mujyi wo kubaha icyo kurya murakoze nibyo twibasiwe n'ibiza ubu ikirere kimeze neza nubwo ejo nanone imvura yongeye kugwa ntabwo yari nyinshi cyane murabizi ko n'ibiza byadutwaye abaturage batwaye abaturage n'ejo ubuyobozi bw'igihugu bwaje kwifatanya natwe kubashyingura hari n'abandi bari bashyinguwe mbere ibikorwa remezo byangiritse ibintu byinshi byangiritse ariko ubu ngubu abaturage twabakuye mu manegeka aho bari bibasiwe n'ibiza bafite ku masite niho turi kubafashiriza ubu ngubu niko yego uretse ibikorwa by'abaturage n'abavuye mu buzima birumvikana ibikorwa byangiritse mu karere ka Rubavu mwamaze kubigenzura no kubireba yego twamaze kugenzura ariko turimo kubyegeranya kugira ngo turebe niba nta kibagiranye ariko ibyinshi nibura
bimaze kugaragara ijyanye ibikorwa remezo imitungo y'abaturage aho tugeze ubu no kubarura imitungo yangijwe ahangaha turakeka ko birajya kurangira uyu munsi tumaze kumenya mu by'ukuri ibyangijwe uko bingana byose Meya abareba amafoto n'amashusho uko isura y'akarere mu mujyi by'umwihariko uko hameze babonaga ari ibintu bikabije ibikorwa by'isuku no gutunganya umujyi ukeye bizabatwara imbaraga zingana iki mbese mwarabitangiye ya nibyo birumvikana ko cyihutirwaga kwarukorokora ubuzima bw'abaturage ikiri gukurikiraho noneho ni isuku nibyo twicaye turi kureba aho twahera dukeneye iki hamwe ariko haratangiye uhereye nko mu isoko ry'amahoko aho abacuruzi bamwe bikoreye ibicuruzwa byabo byarengewe n'amazi ubwo ni ukwicara tukareba uburyo icyo twakora ku buryo bwihuse ariko mugomba kukihutirwaga ni ukurokora ubuzima bwabo ndetse no kwita ku bakeneye ubufasha yego n'ubundi amakuru yiteganya gihe aba muri metewo baravuga ko ku kwezi kwa gatanu imvura izagwa aya makuru mushobora kuyifashisha muganira n'abaturage bari bakiri mu bice by'amanegeka mukaba hari ubundi buzima wenda mwarokora mu minsi izaza nibyo turimo kureba ahandi hari amanegeka hashobora kwibasirwa n'ibiza tuhabarura ku buryo bwihuse kugira ngo hafatwe umwanzuro tuzongere kugira ibibazo nk'ibyo twahuye nabyo hanyuma rero abaturage bavuye mu byabo kubera byangiritse ubu ngubu bari he bari gufashwa gute nibyo twabavanye mu ngo zabo hanyuma tubashyira ku masite atatu hari Nyamiyumba hari mu Rugerero rugendo aho tuhafite abaturage barenga 1000 ndetse na Nyakiri Bakanyefurwe aho ngaho twabaye tubashyize kugira tubashe kubafasha mu gihe hakirebwa uburyo burambye bwo kugira ngo dukemaze gihabwe umurongo muri rusange imibare y'abari gufashwa bangana iki mu karere ka Rubavu turacyakomeza ariko abari gufashwa barenga 2500 imiryango y'ibihumbi 500 ku buryo ibibazo umuntu ubona ko ari hafi ibihumbi bitanu magana atanu none ubufasha bari guhabwa burangana cyangwa burarutana bitewe n'uko uburemere bw'ibyabo byangiritse bumeze rega urumva iyo uri gufasha abantu nko muri iki gihe wihutira kureba icyabaramira ese bariye ese babonye uko baryama ibindi biza nyuma ariko nibura abarwaye ni abahe hari abaguzwe n'amazu abo bose bisaba kumanza kureba ibyihutirwa hanyuma ukagena ubufasha ariko nibura ukita ku bikomeye gusa mu yandi makuru yanatangajwe mu binyamakuru mpuzamahanga hari ukuba ubufasha buri guhabwa bagizweho ingaruka n'ibiza butari gutangwa mu mucyo ndetse hakaba no kuba hari aho inzego z'ubutegetsi ziri kugaburira abacumbikiwe mu nkambi zagenwe ariko abacumbikiwe bo nyamara bakavuga ibinyuranye kuko bavuga ko nta kintu baherutse gukoza mu kanwa kuva bagezwa muri izi nkambi baganiraga na BBC gahuza miryango nitwa Ngendahimana Oscar kuva nagera hano mazeho iminsi itatu habe n'ikiringiti ndabona hano ibyo kurya birabonekaga n'igikoma kikaboneka ariko hano bari kutwandika tugaheruka batwandika gusa batwemeye ko baraduhereza abayobozi bakiri hano bamaze kugenda twaherutse ibyo izo matora batubwiye tukaba turi kwigaragura hasi kandi twe ubwacu bari kutwemerera amatora zo kuryama nitwa Kanyamahanga Jean Damascene ngiye kuva nagera hano maze iminsi itatu uretse ibyo kurya n'ibyo kunywa naho icyo kuryamaho nta kintu na kimwe baraho umuntu n'umwe w'umudugudu ntuyemo guheruka turimo kwandikwa gusa nta kindi kintu baradukorera